ijwi ryambwiye Imana iri mu gihugu cyo hejuru irambwiye ngo iguhaye perime kandi impamvu Imana iguhaye perime ni ukugira ngo uze mu nzu y'Imana ni kimwe mu bimenyetso y'uko ariyo iguhamagaye uzajya ubona ko uri umugati ubone no gukora umurimo w'Imana ijwi rirambwiye ngo perime umaze igihe usaba saba ibiganza wakire mwamufashije murakomera Imana kandi ijwi rirambwiye ngo ntabwo uzatwarira abantu ahubwo Imana izaguha ikinyabiziga cyawe uba aricyo witwarira mu izina rya Yesu twikirize ngo ntabwo cyane kandi Imana irambwiye ngo igihe cyo gutwaza abantu imizigo kirarangiye ngo bamuhaye amafaranga ibihumbi byo kujya kwiyandikisha ariko se ntakomeye Imana bashime n'Imana bahise bamuremera dore ngo bahise bamukubita inote ngo najya kwiyandikisha hanyuma abone perime bakomeye Imana bashime igihe cyo gutwaza abandi imizigo Imana irambwiye ngo kirarangiye uhereye none Imana irambwiye ngo diripewa sirimeri hona ugiye kubona akazi k'ikamyo uretse kugenda ugiye kubona akazi kandi keza k'ikamyo ugeze amatwi ugiye kubona akazi keza k'ikamyo ni igihe gito cyane uzayikora ugeze amatwi muri iyo minsi amafaranga bazaguha Imana irambwiye ngo uzajye kuyashakishamo perime Imana irambwiye ngo iyo kamyo bizarangira ariwo usigaye yitwara kuko Imana iguhaye perime iguhaye se iguhaye na de iwacu igitangaza mu gihe iki Imana irambwiye ngo irambwiye ibintu kumuta reka uri kunyumva uremera kurigeka ndemera kurigeka n'umutima wawe wose uremera kurigeka nta bindi akora gusambana se kadasambana yabona amafaranga se uzabana reka muri hasambana abantu bafite amafaranga ibyaha biriho ngo umuntu tw'utuyuki utuyuki ndabaragurije abanenya bagiye barambwiye ngo ndabaragurije ibintu byo kunywa ikintu cyitwa icyuma urakizi icyuma urakizi icyuma nikajyana banywa inywa igahita igutwika hano mu muhogo kigurira miliyoni iyo ukibaye bituma nk'umusazi Imana irambwiye ngo ndende Imana iragushaka gukizwa sibyo mu Rwanda mpobera abantu Imana irashaka gukizwa na sibyo ibintu by'itabi n'abana yo kunywa byihorera Imana iragushaka yego kandi uzaba umuhungu mwiza Imana yishimira uri umwuka wera w'Imana kandi